gusa wacu we igihe cyose ahora adutega imitego, ariko ntamenye ko Imana iba yitegura buri munsi. Mwihangane rero, munyihanganire, mubwire ko bitantutseho, si byo njya mvugira kuri kamera cyane, ariko ntago nzi gusoma igikotanyi. Rero umwanzi bimwe mu byo akoresha kugira ngo aduture mu mitego cyangwa se abashe kutwambura ubuzima, hakoresha n'ikoranabuhanga, amatelefoni, computer, abajya ku matwita, abajya ku mafacebook, ibyo byose n'ibindi, ibyo ntabwo njya mbijyaho, murabizi. Ariko ntago nawe byamuhira, kuko natwe ducanye ku maso. Ntabwo upfa mbere yo gupfa, bavandimwe, kandi mpirimbanye mbwirana umutinyi ku rugamba, twibohore ingoma akaringa. Nta n'umuntu upfa nyuma yo gupfa, kuburyo buri muntu wese apfa umunsi wageze. Uza kubwira ngo azakwica, igihe cyawe nikigera ntabwo uzakirenga. Cyane burya nta wumenya icyo azazira. Cyakora nimba warakiragurije, ubwo ushobora kuba ukizi, kubemera izo ndagu. Nimba Imana yarakikubwiye, ushobora kuba ukizi. Ariko nanone tugomba kwirinda, ndetse cyane mbere yo kugira ibyo dukora byose, umutekano w'umuntu ni wo wa mbere. Kandi nk'uko nababwiye, umwanzi anyura ahantu henshi, narabivuze nundi abisubiramo, kandi azanyura mu byo ukunda, kandi azanyura mu nshuti, azanyura ndetse no mu bagufasha, azanyura no mu bo mubana, azanyura no mu mugendana, azanyura no mu bo mwigana, azanyura no mu bo no mu bo musangira. Aho hose umwanzi arahanyura. Niyo mpamvu uzasanga muri kiriya gihugu cy'Inkotanyi haba ikintu cy'urwikekwe, ukabaho mu rugo ariko ugasanga mudugudu cyangwa mutwara sibo abashinzwe kumenya amakuru yo mu rugo, icyo mwariye, icyo mwarariye, icyo mwari, uko mwavuganye, uko wavuganye n'inshuti, uko mwaganiriye. Ibyo byose ubwo buzima n'uyu munsi mu rugamba turimo buracyariho, burahari, tubana nabwo, tugendana nabwo. Niyo mpamvu nkubwira ngo aho uri hose ugomba gucunga umutekano wawe nkawe. Uzi kuhigwa, cunga umutekano wawe. Kandi ikintu cya mbere ni ubuzima, ibindi bizaza nyuma. Nitubona igihugu, umutekano tuzawubona. Reka nshimire mwe mwese rero, mukomeza kuba maso kandi mugacunga umutekano yanyu, ndetse mukayicunga neza, ntawe muhungabanyije, kandi buri muntu wese akamenya umwanzi ahanganye nawe. Abakuru igihe turwanya akantu n'ubantu twifuza, reka mwese mbasuhuze. Ubwo rero nje muri aya makuru atari ivumbi ndetse n'umukungugu, ndagira ngo mpere kuri titre. None ku itariki 10 z'ukwezi kwa kane, shakwa byanditse nabi, no nibyo, tariki 10 z'ukwezi kwa karindwi, mubabarire, ntabwo ari ukwezi kwa kane, ni ukwezi kwa karindwi 2024, mubabarire. Hari titre ivuga ngo ibihumbi by'ingabo byageze ku mupaka. Ese ibihumbi by'ingabo ni byande, ni byahe? Mushikiwabo, navuze ngo Mushikiwabo arazerekeza hehe? Ndavuga mpereye ku magambo yavuze. Ingabire Vugitwari yatsinze icy'umutwe Paul Kagame, kandi koko niko bimeze. Ndagira ngo mbabwire, buriya urwanira ukuri ntajya atsindwa uko byagenda kose. Aka gatsiko nta kuntu katakoze ngo gace uyu mumama amaboko kamucecekeshe, kugira naho ageze akicecekera, ariko icyo bakeneye ni ubuzima bwe. Bakeneye kumuhitana, nyamara azira ubusa. Aravugira ubwoko bw'Abanyarwanda, aravuga ati Abahutu barashize, aravuga ati Abatutsi basi bari mu gihugu bashitse ku icumu, abo nabo bitwa Abahutu barashize. Ariko Inkotanyi bati ibyo ntabwo tubishaka kugera aho umugabo avugishwa. Ndahera kuri update imwe, turagana ku ngingo eshatu uyu munsi. Turagana ku ijambo ryitwa intare, intare y'ingore. Icyo bivuze ku batazi intare y'ingore, icyo Kagame yavuga, icyo ashaka kuvuga, icyo ashaka kuza kubabwira. Ndagaruka nangane gato. Turaganira ku ntare y'ingore. Ndagaruka kuri
uburyo Kagame kari agasuzuguro yasuzugura uyu mumama, impamvu yako batari bamenya ibyo gahatse, ndaza kubibwira. Ikindi cyakoze naho ni ingabo, izi ngabo nyinshi ziri ku mupaka. Ese izi ngabo nyinshi yaba ari za zindi Uwiteka yavuze? Ese kuki Kongo ihisemo kuzimena ku mupaka? Ni iki bihatse iki? Ese kuki RDF yakoze ibyo imaze gukora? Hanyuma nimara kubivugaho ariko ndamurangemerera manze nge kuri update imwe ebyiri eshatu enye zishobora no kujya muri eshanu nk'uko nabemereye. Ntabwo mba ashaka kurenza isaha imwe, isaha imwe mba numva ntashobora kuyirenza kuko mba nkeneye ko ibyo mbabwira ntabitindamo cyane, kugira ngo buri muntu uri mu kazi ushaka kujya mu kiganiro cye cyangwa se ushaka kujya mu kazi agire umwanya wo kugakora no kugira ngo yumve icyo kiganiro. Aha, reka rero reka mpere kuri update ya mbere, ndahera ku magambo Jenerali Kabarebe yavuze, niyo ndi buhereho. Jenerali Kabarebe yavuze ngo ati, ni Kabarebe ubwo yivugiye amagambo mu gihugu ahamagara umujenerali witwa Rwarakabije, yavuze uburyo yamuhamagaye. Ihangane gato, yavuze uburyo yamuhamagaye uyu mugabo, ati njyewe nahamagaye umujenerali turavugana. Uyu ni Kabarebe yabivuze. Ati ndamubwira nti watashye. Kabarebe nawe yabivuze mu mvugo ye. Byarangiye koko atashye. Rwarakabije ni umwe mu basirikare b'ibigwari bagambaniye Abanyarwanda, bemeye kugambana bakagambanira Abanyarwanda. Hanyuma bukeye uyu mujenerali uyu Kabarebe ajya kuri anteni ati ngiye ati namuhamagaye na telefoni ati taha atuze mu gihugu ati uzabona byose tuzaguha ibi n'ibi. Mwibuka muri ya ntambara y'icyenda na karindwi tw'abacengezi, uyu mujenerali witwa Rwarakabije yari mu ngabo za FARC ashaka ko abantu bibohora. Kabarebe bati natelefonnye Jean Rwarakabije mukura mu ishyamba arataha. Mu by'ukuri tugiye kuvugisha ukuri, usibye ko u Rwanda ukuri adatsindwa, ariko burya yarahemukiye Abanyarwanda ndetse aciye n'icyuho. Ariko kubera urugamba twari turi kurwana, urugamba rw'Imana, ntabwo byigeze bihungabanya ingabo. Abandi bana barakomeje bakabuha umwanya ndetse n'abandi baramusimbura birarangira. Munyumve neza, kuva Kabarebe telefoni Rwarakabije ngo atahe agataha, hashize imyaka itari munsi y'itanu. Hashize imyaka itari munsi y'itanu. Imyaka itari munsi y'itanu, uwo twari twitezeho ko azacyura Abanyarwanda aratashye. Ndashaka kwibaza ingabo za rubanda nyuma yo gutaha kwa kuriya mugabo uriya mutindi akimara kugenda agambana Abanyarwanda, ingabo za rubanda zamusimbuye uyu munsi murabona hasigaye iki kugira ngo Abanyarwanda batahe? Ni iki kuva yataha izi ngabo za rubanda zimaze kwereka Abanyarwanda? Ntimunyumve nabi, kuko Abanyarwanda bakeneye ibikorwa kandi bivuga. Inkotanyi zirwa zidamanda zitaka zitaka bati yaratashye, kanaka yaratashye. Ese ko yatashye tuzi ko bamusimbuye bafite ubushobozi n'imbaraga, kuki uru rugamba rutari kwihuta? Icyakora Imana ishimwe, Imana ishimwe, nabonye rwose, nabonye
hari ikintu cyiza kiri gukorwa kandi kugira ngo abanyarwanda batahe kandi bati se kandi bati turwanya kandi ni iki, hari ikintu cyiza kiri gukorwa kugira ngo abanyarwanda batahe? Kuko imyaka 30 ishize ni myinshi, nta bundi buhamya busigaye, nta yewe Imana yaravuze. Ntabwo dutegereje kongera kumva Kabarebe yivuga ku Banyarwanda, yivuga hejuru y'Abanyarwanda bata abantu ntibatahe. La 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 la. Ibyo mbivugiye iki? Icyo mbivugiye ni uko Kabarebe atari yataha ataragira mu gihugu nako uriya mugabo kwarakabije, bo bari baramanje gucyura umugore, bamanje gucyura umugore we, babwira umugore bati inkotanyi ziramucyura arataha. Umugore akajya akora ari kuri dilo n'inkotanyi na Kabarebe, ariko ajijisha abantu avuga atari kabantu atabantu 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 atabantu, ajijisha abantu ariko avugana n'umugabo we. Ntihagire utekereza ibyo ntavuze, ntihagire unyumvira ibyo ntavuze, ntihagire ugerekaho ibyo ntavuze. Ariko icyo nshaka kuvuga ntabwo bimbuza kukivuga. Kandi Abanyarwanda twishwe no kutavugisha ukuri, ukuri niko kuzatuma dutsinda urugamba. Murebe neza mu bantu bacu muri kuri tere, mu bantu bacu mushaka ko dutaha, murebe neza tutazinjiranwa n'inkotanyi. Kuko byonyine kwemera ukagana n'inkotanyi mukavugana kuri telefoni tayari babirangiye. Erega ibi tubabwira mwa babyeyi mwe, ibi bintu turabwira turabizi. Kwemera inkotanyi mukavugana kuri telefoni ukamutega amatwi, dore n'iki Imana niko niko shitani yashuteye Eva ati haryara. Imana yaravuze ngo pe ntimuzigere murya kuri cya ntimuzajya kuri uru rubuto, ati Imana niko yavuze kandi avuganye na Sekibi inyuka yose aramwijije. Namwinyi n'aba bantu bafite amayeri menshi, ni ngombwa kuyarwanya tumanje no kureba turwana nabo. Nimunyumve nabi, ndi kuri urugamba njyewe turwanya kandoye ndwana urugamba, umwana turwana we nkaba nzi ko aho yicaye turahazi, ariko inkotanyi zikaba zifite umugore wanjye abana nazo ni urugero ntanze, tukaba tugikominikana zifite umwana, ndahira ko urwo rugamba rutuzazamo inkomyi. Ni ngombwa ko mureba urugamba turi kurwana, abantu muri mu rugamba mutekereze kabiri. Ntabwo twamara imyaka 30 turwana tudafata n'akarere cyangwa umurenge. Imbaraga muteze ku bandi ntazo. Kabarebe nibyo avuga ati naramutelefoni, iperereza ryacu murihangana n'umuriro kandi ntabwo ndi bukupe ikiganiro uko byagenda kose, ariko icyo nababwira ni uko iperereza ryacu, iperereza ryanyu murebe umwanzi duhangana nawe ataba yaratwinjiranye. Mwihanganire gato gato cyane, manze ndebe uburyo nshyiraho urundi rumuri, nanjye nibagiwe kurushyiraho, ariko mwihanganire gato cyane gato cyane, nashyizemo akaririmbo, mwihangane gato cyane, ngize ikibazo cy'urumuri. Ikibazo cy'urumuri, agiye gukonekita amatara. Gato ngiye
hanze nkonegita amatara. Murakoze kunyihanganira, murambwira nimba turi tucyumvikana. Nari bagiye gukonekita urundi rumuri, nkuko hari umuvandimwe wa mubyeyi rwose wavuze tugomba kugira urundi rumuri, kandi naragushimire kuko ntabwo ubu ngubu ntagira ubundi buryo, ntabwo nari gukora ntabwo nari gukora iki kiganiro. Ubwo rero mumbwire nimba tucyumvikana, mumbwire nimba tucyumvikana kugira ngo komeze. Nyina wa jambo kibeho, mumbwire nimba tucyumvikana. Muba mukoze ikintu gikomeye, nizere ko konegisiyo itagiye. Nimba mukinyumva mwambwira tugakomeza. Claude nyina wa jambo. Ahantu hamagara rwose, munyihangane, ndi mu kiganiro kandi telefoni ntazi inyange na zitaba amasaha nk'aya. Mumbwire niba turi kumvikana, murambwira niba turi kumvikana cyangwa se murambwira. Esperance agira ati turakumva, urakoze Esperance ndetse na Kororo. Nibyo navugaga ku mugabo rwarakabije, aho yigamba kuko twakoranye n'umugabo cyangwa se umugabo wabeshyaga Abanyarwanda kumba ari ingambanyi, ari umuhutu w'umugambanyi ugambanira Abanyarwanda. Ibi mbivugiye iki? Mbivugiye ko ntabwo tuzajya twemera ko inkotanyi zituramo umwe zimutwara, izira ubundi zimutwara, biragatsindwa n'Imana. Tugomba kurwanira, tugomba guhaguruka, tugahagarara, kandi umuntu wese akagira uruhare muri uru rugamba. Rero ntibikabe gutyo. Kandi ikindi mbabwire nti iperereza ry'ingabo za rubanda, iperereza ry'ingabo zacu ndabizi ko rikora neza. Ni ngombwa ko igihe cy'urugamba kirageze, ariko mujye mureba neza n'umwanzi atazatwinjirana. Nta mwanzi ndiho ntunga urutoki, oya, ariko mujye mureba neza atazatwinjirana, kuko tuzi neza ko imba inkotanyi zifite umuryango wawe, ziwufite, ziwucungiye hariya, ntabwo uzatubwira ngo urwo rugamba ruzakorera kururwana, kandi hari umuryango wawe, hari ibitangaza, hari ibyo bakubwira. Ntawe ntunze urutoki, ntashaka gutunga urutoki
ariko kandi iki kibazo ndaza kuzakigarukaho ndetse by'umwihariko twimbike mu kiganiro. Ubu turi kubashima ariko ndaza kuzakigarukaho. Mwibuke ko ingabo zikeneye gutaha ari ingabo za rubanda. Ntabwo inyeshyamba zishobora kurusha imbaraga ingabo za Rwanda. Ndabizi ko FPR itinya ziriya ngabo. Ariko se kuki? Kuki iyi myaka 33 irinze ishira? Singira ibyo mpungabanya n'uwo mpungabanya. Ngamije kubaka ntabwo ngamije gusenya. Ngamije kubaka ko dutaha mu rwatubyaye. Ariko ushaka kutudindiza we? Noterega ati igihe ntabwo ari icyo kigihe ntikiragera ati hati Imana yaratubwiye nanjye ndi umukristo nubatse n'insengero nyinshi mu mujyi wa Kigali kariya gatsiko karazisenya bati nta ati reka reka kubera ko ari amashitani ariko iki ni cyo gihe cyo gutaha rero ngo bari mu matora ariko tutemera tutanemeza ko azaba twakomeje Kagame ubwo rero yavugaga aya magambo hari ibyo yahuye nabyo yavuze ariya magambo yishongora ari ukoroni yamaze kumwigarika Kagame rero yamaze kumwigarika igihugu cy'u Rwanda kiri mu bihano igihugu cy'u Rwanda gifatiwe amaboko inyuma ariko uyu munsi kiri guprofita kuba cyakoresha abahutu ndetse kigakoresha abahutu bahoze muri guverinoma ya kera niwe gikeneye cyangwa bahoze mu gisirikare cya FARC niwe gikeneye ko nta bwisobanuro bumwe inkotanyi zifite bavuze bati se ko muzi neza ko mwasinye amasezerano ya Arusha ninde wayavuyoye ari nke ko kimu cyayakurikije izo ngabo ko kimu cyayakurikije umugabo akanja amaro burya ikinyoma umutego wacyo ushinyuka nyirabo gihagaze aho ngaho ushibuka nyirabo agihagaze aha ngaha agihagaze aho niyo mpamvu mwahungiye umugabo ibintu byose bisa nk'ibyayangaye kubera iki kuko u Rwanda ruri mu bihano ariko abantu iki ni cyo gihe cyo guhaguruka umuntu wese agakora banasironya kandoyi ese ingabo zacu turazijoye ni ngahaga na hehe icyo kibazo gifite ishingiro nta handi ni mu gihugu niho mugomba kujoyina ingabo zanyu za rubanda ariko mu byitondemo hatagira ugenda nabi da urugamba ruri mu gihugu nta n'ahandi mugomba kujya kurujoyiningira ibyo dusaba ni uko ingabo zacu ingabo zanyu zigomba gukora ibyo zigomba gukora ariko iyerekorera hano ntimugire ubwoba iyerekorera hano ndetse kandi ryagutse ryo gukubita inkotanyi n'abambari bazo n'abambari ntibasigara ariko si koko muragira ngo kuko tuzaba ka wa mugani cyane ati njye ndi kujyana umwana ku ishuri undi ati njye ndi kujyana ati ndiho ndajya kurangiza universite aha na undi ati ntacyo ndakora ndakiga masters mwigeze mubona inkotanyi zijya kwiga ziri ku rugamba n'abariyo baratashye barapurinze bose baragenda umuhutu utekereza kujya kwiga ese ko turi ku rugamba urugamba turiho turwana ntabwo rusaba amashuri reka da ariko ngo muramara imyanya ntabwo rusaba amashuri igikenewe ni ibitambo ni imbaraga zanyu koko kawa mugani ntihaga njye wuciye burya ngo uguye ahennye ngo ntarebe ibiri inyuma koko birebwa ngo n'abari iyo ngiyo ndavuga uguye ahennye ngo ntarebe ibiri inyuma ngo birebwa n'abari inyuma
mwibuke ko inkotanyi ziza gutera igihugu bagendanaga imvungure mu mufuka. Bare bose mubona bafite ibiro magana angahe bagendaga biziritse umukanda benda gucikamo kabiri, ariko nabonye nabo zanda baciraga b'Abahutu, nabonye aho basiga bazirusha Abahutu ariko kariya gatsiko hehe baradamarayida ifuni yabo iravuze ubuhuha mu kumara abantu. Koko twirirwa tuvuga tuti igihugu nicyo cya mbere, bati nagiye kwiga, undi ati ndi kwigisha, undi ati ni ibiki icya mbere? Abantu bose umuntu uzi ko akunda igihugu, basi nawe erekeza imbaraga zawe aho abandi bari. Kubera ko impamvu hari abantu benshi bari kutujijisha, bari kutujijisha. Umuntu avuga ati inkotanyi zirajya kwigisha umwana wawe zikamwishyira mu univari, zikamuha buruse, zikamuha amashuri, zikamuha akazi. Wowe ukagumya ukadusinziriza ngo turi mu rugamba kandi tutari kumwe. Ntabwo umwana wawe ari kuvura inkotanyi hariya. Umwana wawe ari dogiteri, ari uri kuvura inkotanyi. Utubwire ngo turi kumwe mu rugamba. Cyokora arimo wenda hariya akandi kazi ari gukora. Ariko ndabizi ko none se inkotanyi zo ziyobewe kumucunga ngo zimucunge. Arimo wenda hari kandi ari gukora byaba ari byiza, ariko nimba inkotanyi zizi ko ari umwana wawe ziramucunga. Pasisi. Ariko nimba ari arazikorera ntabwo uzatubwira ngo tuza ngo uri ku rugamba. Baradusinziriza. Baradusinziriza. Nk'uko mushiki wabo aza hariya akabasinziriza, mwamubonye muri Canada aho abakongomani bagiye kumwataka. Ruje mushiki wabo ari yaje gusinziriza abantu. Kuko uriya mugore murabizi w'icyo akoresha ni ukudaraga abagabo. Abakongomani bo barabimenye bagiye kumwamagana bati reka reka muri Canada aho yari yaje muri conference bati ntabwo bishoboka turakuzi. Ariko iyo utinya umuntu ushobora guhobera umuntu nka perezida yahoboye Macron. Bumiranira kuri kamera rwose induru ziravuga. Umukuru w'igihugu akamwumiriza ntatinye na kamera ntatinye ati bari bumbone ibaze bageze ahiherereye. Uriya mugabo hari irindi jambo yavuga, hari irindi jambo yavuga muri nk'ahantu hiherereye. Uriya yavuga ati ndiyo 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 yikiriza gusa. Niba umuntu amuhobera bakumirana kamera zibacanye imbere. Hari umukuru w'igihugu mwaramubonye makuru ntago aribyo bivuga, ntago aribyo mpimbye, murabizi. Maze ari mike nawe polisi nzi kuri sitati yanjye bumiranye mu ruhame. Kandi amakuru mfite uwo yahobeye wese uriya mugore n'uwo muzi yahobeye mukamwitegwe ngo ngenda turi mu rugamba rwahe ntawe yahobera ngo ngire gutekereza ahita agutwara. Iyo ni imwe mu ntwaro kumuha uriya mwanya ni uko afite ibintu bikurura abantu utaramenya kurwana n'imbaraga turwana nazo. Rero ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ubu ndagira ngo mbabwire ngo indi update nshaka kuvuga ni imyiteguro. FPR iri kwitegura gutera igoma mu myiteguro igeze kure, bo bamaze kwitegura. Usibye ko ari za ndagu zigomba gusohora, kuko ntabwo dushobora kutinya no kubivuga, ni za ndagu zigomba gusohora. Ibi ni ibintu byahanuwe, sinjye wabihanuye, navutse mbisanga. Ubu mwabonye ko Kongo nayo yamanuye ingabo nyinshi nyinshi, twagiye ku ngingo ya mbere, ingabo nyinshi ku mipaka. Hano tubonye akantu, izi ngabo zihatse iki? Hari icyo bivuze?
hari icyo bivuze. Ntabwo Kongo yamanura ingabo itagiye kurwana, icyo ni kimwe. Ariko se kuki byarinze kugera iki gihe? Kuki byarindiye ko bafata Kanyabayonga? Kuki batinze kurasa kariya gatsiko? Bari bategereje ko tugira icyo dukora, niko bimeze. Bari bategereje ko tugira icyo dukora, ko mugira icyo dumukora. Ntabwo Kongo, ibi nabivuze kuva kera, ntabwo Kongo ishobora kwifata ngo igiye kurasa kariya gatsiko twebwe ubwacu tutaragira icyo dukora. Kubera iki se? Erega mujye mumenya, mumenye ko nta muntu n'umwe uzatumenera amaraso kugira ngo tubone igihugu. Igihugu kigurwa amaraso. Uriya mutindi arabivuga ati igihugu ni amaraso, namwe muzayatange mukibone. Nahise mbabeshye, ni amaraso da. Igihugu kigurwa amaraso. Wowe udatekereza gutyo, ntago nzi ibintu harimo. Kugendera ku ngingo ya mbere, uyu mugabo ubwo yifatiraga ingabire ku gahanga, agatukurira mudamu, akamucunaguza kuriya mu ruhame, ariko mbere yabwo hari amagambo we yivugiye. Ndavuga uwo bavuga ngo ni Kagame. Amagambo yivugiye ajya kwifatira ingabire ku gahanga, we hari ibyo yivugiye, ashima abagore, abataka, ndetse agira n'ubwo avuga ati ni intare z'ingore. Ikiganiro Perezida Kagame yagiriye ku murindi w'intwari mu murenge wa Kaniga mu karere ka Gicumbi mu cyahoze ari perefegitura ya Byumba ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Aha ni naho hari ibirindiro bikuru by'abari abarwanyi b'inkotanyi mu rugamba Perezida Paul Kagame yari ayoboye kuva mu 1990 kugera mu 1994. Ni ikiganiro cyatambukaga ku mbuga nkoranyambaga zirimo imiyoboro ya YouTube itandukanye. Perezida Kagame yagarutse ku mateka yo kubohora u Rwanda, avuga ko bitari byoroshye. Yakomoje ku buryo yamenye amakuru y'ihanurwa ry'indege yari itwaye Perezida Juvenal Habyarimana nabo bari kumwe. Avuga ko yari amaze iminsi mike abana n'imfura ye Ivan Chomoro. Igihe Habyarimana yahanurwaga mu ndege, umuhungu wanjye. Ikiganiro Perezida Kagame yagiriye ku murindi w'intwari mu murenge wa Kaniga mu karere ka Gicumbi mu cyahoze ari perefegitura ya Byumba ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Aha ni naho hari ibirindiro bikuru by'abari abarwanyi b'inkotanyi mu rugamba Perezida Paul Kagame yari ayoboye kuva mu 1990. Umuhungu wanjye yari hano turi kumwe, twamenye ayo makuru igihe twarimo tureba umupira w'amaguru. Harya ni heshi? Ni muri imwe muri izi nzu habaga irushanwa ry'igikombe ku mugabane wa Afurika. Noneho hari umuntu wanzaniye ubutumwa ko indege ya Habyarimana yahanutse, kandi ko hari akavuye i Kigali n'ibindi. Murabyumva, yari hano ndi kumwe nawe atari nk'umusirikare, atari nk'undi wese, ahubwo nk'umuntu wo mu muryango. Just as part of the family. Perezida Kagame yongeye kugaruka ku ngingo yo kuba amahanga munenga ku kutorohera abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Aha Perezida Kagame avuga ko batangira kwitwaza ko mu Rwanda nta bwisanzure, nta demokarasi, ruhonyora uburenganzira bwa muntu n'ibindi. Perezida Kagame yongeye kugira icyo avuga ku bitangazamakuru byiganje ku mugabane w'Uburayi byibumbiye mu ishyirahamwe rizwi nka Forbidden Stories. Murankete bivuga ko byakoze ku Rwanda mu mushinga byise Rwanda Classified biheruka gutunga agatoki ubutegetsi Kagame abereye ku isonga ko bihohotera abatavuga rumwe nabwo uhereye ku bari imbere mu gihugu urenga n'imbibe zacyo. Muri iki kiganiro kandi Perezida Kagame avuga ko bamwe mu banyamakuru bashyigikiye abagize uruhare muri Jenoside na n'ubu bagikataje, akavuga ko abo batabura no guha agaciro abantu batagakwiye. Ageze kuri Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwe icyarimwe n'umuyobozi w'ishyaka Darufa Umurinzi bitaremerwa n'amategeko, Perezida Kagame yamuvuzeho muri aya magambo. Small woman of a genocide, you know,
abantu nka Ingabire ni nka Ingabire muramuzi kariya kagore gakomoka ku mujenosideri ariko bo bashaka ko isi yose yemera ko ari akantu gakomeye katavuga rumwe n'ubutegetsi mukuri bifuza ko ariko kaba perezida w'u Rwanda kandi nako katabyemerwa kaba kari buri hantu gatanga amasomo ariko ibi si ibintu by'u Rwanda nta munyarwanda wakwemera ibyo ariko abo hanze bari abanyamaguru bishyize hamwe harya bitwa gute inkuru zibujijwe aha birabujijwe kugira icyo uvuga kuri Ingabire ni ikiganiro Ijwi ry'Amerika yagiranye n'umunyapolitiki Ingabire Victoire Umuhoza yagize icyo asubiza ku magambo umukuru w'igihugu yamuvuzeho yatangaje nyine kumva umukuru w'igihugu akoresha amagambo ariko njye mu burere nahawe tukubaha umuntu uwo ari we wese bikaba akarusha ari umuntu mukuru Paul Kagame arandika mu myaka ndetse n'umukuru w'igihugu ntabwo rero nasubizanya nawe koresha imvugo nk'izo yavuze ariko navuga mu minsi yashize ari kwiyamamaza yabwira urubyiruko ati mujye mureba abantu bababwire bitari byo mubare mu masomo mubwire ko atari bo mana nuko kubera yuko umuntu ari akagore gato cyangwa nta muntu wiremye ngo yige uburebure cyangwa ubugufi cyangwa ubunini indi yashyira ukwiri kandi ashyira impanuka yandika kuko badashobora gutegeka u Rwanda kubera inkomoko ye nk'uko perezida w'u Rwanda yabivuze Ingabire yadusubije muri aya magambo kugira ngo hano perezida wa repubulika yibagiwe icyo itegeko nshinga rivuga ingingo ya 27 y'itegeko nshinga oya ni ya 29 icyaha ni gatozi ntabwo rero naryozwa ibyaha by'ababyeyi banjye usibye ko namwibutsa ko nta muntu n'umwe bashobora kuvuga uzwi n'abaturage mu bitaro bya Butamwa aho mama yakoraga ngo bavuge bati uyu muntu yiciwe mu bitaro bya Butamwa kandi yishwe na gisereteresi ibyo barabizi ko ari propaganda politiki icya kabiri kuba yavuze ngo ntabwo nshobora kuba umukuru w'igihugu aha naho bibaza ingingo ya 27 y'itegeko nshinga kuko ivuga ko abo banyarwanda bose bafite uburenganzira bwo kugira uruhare mu buyobozi bw'igihugu kandi bafite uburenganzira bungana bugira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali muramwumvishe rero nari nkoresheje ijwi ry'umunyamakuru wa w'ijwi rya Amerika aho umugabo yifatiye uyu mumama ku gahanga ndetse yongera kwivugira ko we ubwe amushinje ibyaha ahereye ku cyaha cy'inkomoko kivuka n'umuntu wese umuntu yari umwana intambara iwe umuntu ibyo ari kurega arabirega nyina kabone nubwo yaba arabikoze mubyeyi we ariko ngo nta nibyo yakoze nta n'icyaha agira ariko n'icyaha cy'inkomoko ariko hakaba hamaze iminsi hari akantu ku manyira ngo ndireba abahutu batumva abahutu ntimwumve dore ntabwo mwumve nakumvise twebohora igihugu hamaze iminsi hari akantu k'itsinda ry'abagore ejo nagashyize hafi nakavuze avuga ngo ni Kagame yavuze ngo intara y'ingore ngo niyizi guhiga cyane intara y'ingore niyizi guhiga cyane ako kantu hari n'umuntu wakampaye mu magambo yagiye kuvuga muri disikuru ashima intara y'ingore intara y'ingore avuga ngo niyizi guhiga cyane biravuga n'uyu mugabo Kagame nkemanga muri disikuru ye ejo muzanyibutse nkazane ngakiriho ashima intara y'ingore igitsina gore niyo cyose intara y'ingore none yirengagije ko Ingabire yitware intwari y'igihugu mama uwe muri iyo ntare y'ingore mu ntara nshima z'ingore uwe ntago arimo hari gufata umuntu ati simoro woman hari umusuzugura akantu gatoya rwose muri iyo byongereza byabo bize tuba tutanazi baza gupfundika batubeshya batazi no kuvuga nabo ubwabo ati woman Ingabire byitware simoro woman arahugenda aramushushanya mugira akantu amugira iPhone igira ibivuze ariko nuka mubona mu bwenge n'ubushozi inkotanyi zitinya umuntu ufite ubwenge aravuga ati uyu muntu umudamu umeze gutya watsinze guhangana natwe abagabo bacecetse bari mu myo wubitse imitwe abandi badashaka kuvuga ariko uyu mudamu akaza akavuga ati uyu mudamu nzamukiza gute yamuciye amashami yica abanserime yica ababonifasi yica abantu benshi yica abantu benshi bamwitirira banamubeshyera arica ariko uyu mudamu
yabuze uko amwikiza. Twongere turashinganishe Ingabire Victoire, inkotanyi ziramuhiga kugira ngo zimukubite amagufuri umunsi nijoro. Imbere yiwe hakurya y'umuhanda hateye umutaka wa MTN ndetse na Airtel uriho abakobwa babiri. Abo ni abaneka Ingabire Victoire. Iyo asohotse batanga raporo, iyo agarutse batanga raporo. Ntigeze no kubivuga, aho hari akabari kabaho kamera irebewe mu rugo mu gikari, mu gikari yegeranye nako gakontorora mu bumazo kwa Ingabire Victoire. Abantu bafite amayeri menshi. Yamubujije kwiyamamaza kuko aravuga ati najya mu bakandida sinzatorwa. Ari kureba urusyo ari kumugerekaho ngo ni umujenosideri, kandi nta cyaha kimuhamya. Yari muto, yabuze n'icyo amuhamya, ariko icyo ni cya cyaha cy'inkomoko kireba abahutu bose, bose nicyo baregwa. Nimubwira ni fasha mwene wanyu, fasha ingabo zacu, mwese mpaguruke mu kwibohora. Ntago ari uko mba mbanga, kuko igihugu kigurwa amaraso. Maranyihangana nubwo urumuri rutakwaka cyane, ariko icyo mukeneye ari mesaje ibitambuka, ndumva aricyo gikomeye cyane. Nguyu rero Kagame, ushaka umuhutu wese uvuze wagirira abandi umumaro, ushaka ubasha kubwira bagenzi be n'abanyarwanda muri rusange, akavuga akababaro k'abahutu, akavuga akababaro k'abatutsi bishwe kubera ko bari kuvuga atari abahutu murabamaze, nabo baricwa abatutsi bari bo ni imana yemerwa bacitse ku icumu bari mu Rwanda babita ibipinga bamwita abasope. Uwo wese baramuhiga bukware we nkutagi zimukubita agafuni. Niyo mpamvu mbabwira rero, mbabwira nti nyaboneka, ese buri wese yagerageje tukigotera iyi ngoma karinga. Ngibyo rero Ingabire Victoire, inkotanyi, inkotanyi mu mureme mwirebe, mwamwiciye abantu, mwamwiciye imiryango, mwamwiciye abayoboke, kugira ngo mumujuragiza nanga kwiyamamaza, muramushaka hiki? Ni impamvu bamushaka kuko barashaka uburyo ngo bamufunga bakamwica. Ariko azabahagama, amaraso ya Yesu amutwikire, hariya agatsiko ntikazamubone. Ibi ngibi rero niko akora. Iza ntare yirwa yogeza intare ngo z'ingore, ngo ni intare z'ingore ngo zihiga cyane, yibageza ko nawe yashobora kuba muri izo ntare. None se ko nawe arimo, ubwo abayigira iki? Cyokora mbabwire nti iki ni cyo gihe cyo kwigotera ingoma karinga. Igihe cyageze, uko byagenda kose baragenda. Ndasoreza hehe rero, ndasoreza ku ngabo zaje zarungwe nyinshi ku mupaka. Ingabo zamaze kundwa nyinshi ku mupaka uhana imbibi n'u Rwanda, ingabo za bakongomani ubwo FARDC ya deployingaga ku mipaka yazo izihuza n'imipaka ya karagatsiko, karagatsiko ko katangiye kutatabaza. Ndetse mbabwire ko hongeye kwinjira ibihumbi byinshi by'ingabo za FPR, ibihumbi byinshi by'abasirikare byongeye kwinjira. Hambabwira nti nyamuneka abakongomani mube maso. Ikindi ndongera kuri ingabo za FARDC ko ntabwo intambara ishobora kuva muri Congo uwo batera we nta n'urwara muri amurya. Kurangira kw'intambara ni uko kari agatsiko kamenya ko na nyina wundi abyara umuhungu cyane. Hambutse abasirikare benshi muri ijoro ryakeye ba RDF, biravuga ko hamaze kwambuka batayo zigera muri enye zare zambutse nijoro, ubwo izi ngabo za FARDC zazaga bari kudeporowinga n'ingabo za RDF nazo zambukaga. Zijya hehe? Zijya zerekeza za Kibumba zikomeza na za Kabuhanga. Ngibyo rero ingabo zikomeje za RDF zikomeje kwambuka zimena ku bwinshi muri Congo. Ariko bakongomani ni mukure intambara muri Kongo, ntago muzarinda kwa kongomani bashira kugira ngo muri kurwana. Gusa twashimye icyemezo cy'abawaza rendo cyangwa se icyemezo cy'ingabo zitibigi ibyo byo gukora ducecetse, natwe tugomba kwivuna umwanzi. Bya bintu byitaga ngo ni sesorofe, nabonye bakongomani batangiye gukanguka. Reka tubitege amaso. Gusa nyaboneka inkuru turi kumva twumve kari zikomeze zibe impamo. Ndabizi ko ari byo, ariko zibe impamo n'agatsiko kazitangaze.
ntabwo tuzajya dutangaza amakuru y'agatsiko katayatangaje. Dukeneye ko mukeba wacu ari we FPR Inkotanyi itangaza amakuru n'abanyarwanda bakumva yabyitangarije. Naba ari amayeri yabo tuzajya tuyanyomoza. Munyemerere turebe muri comment zanyu gato impamvu mpinnye nuko ndewe yasarashe igiye gushira kandi n'umuriro tukaba turi gukoresha amatara yacu. Yitwa Cipriano, yitwa Speciosa, aragira ati Speciosa Mukandayisenga yati naga tukumva ni hahandi ngira ngo nigenewe natangira. Gakuru Vedaste aragira ati turagutegereje turagukunda njyewe nibyo ntaboneka niyo ntabonetse muri live ikiganiro cyawe ntikincika turi kumwe iyo tuzagira nibura abantu 20 nkawe Karinga iba yarakubiswe yego rwose urakoze ariko barahari kandi bazanaboneka ntekereza ko hari aho nakomeza nshyiraho yitwa Aritemon aragira ati ngendabanga aragira ati i Burundi turabakurikira cyane kandi turashimiye urakoze cyane Rukiramacumu Daniyeli 1974 ati ntabwo wari wumvikana nizere ko bunumvikanye noneho yitwa nde Mugisha Emerance aragira ati ni Mugisha Ernest aragira ati ikibabaje ni uko Abahutu bananirwa guhuza umugambi bamwe bagashukwa bakemera gugambanira bene wabo nk'abo ngabo bari guhabwa ubusa ejo nibo wazasanga bameze nka Twagiramungu bakazerera yego rwose ariko ntabwo tubifuje kuzerera tubifuje ko bahinduka kugira ngo twirwaneho Hagabimana aragira ati Jean Pierre aragira ati turakumva Joseph Theo ntitukumva nicyagihe batanyumvaga Jean Paul aragira ati karibu tumwe yitwa Gusenga yagiye ati komera cyane Tewo turi kumwe 5/5 ngeze aho guhora Vestina yagiye ati izo like zirakenewe nyamuneka mwiriwe neza yego rwose bibutse bazitanga like zirakenewe yitwa uwa mwiza Solange yagiye ati turabakunda urakoze cyane tubona Jerome ati mukomere cyane nawe komera cyane Gakuru Vidas aragira ati komera cyane na sekreteri ndagukunda nubwo ntaramubona ariko mba numva ari intwari pe uzamubona urugamba rurangiye ntacyo bitwaye Emerance Mukansengimana aragira ati mukomere cyane nawe komera John Mugabo TV aragira ati Kagame abyarwa abyarwa na ba Kagore yego rwose kuko nta kuntu yatuka abagore kandi na nyina ari umugore abagore nibubahwe kandi avuga ko ya ngo yabateje imbere ari bo bazamuye none se wagize kuriya we si umudamu cyangwa se umugore gusa bajya bamurebera hariya Gakuru Vedaste ati njyewe
bishoboka ko natanga like zike zirenze imwe mu gihe kimwe nabikora rwose ntabwo byashoboka zitanga kuri ikiganiro improve daraja ati aragira ati turahabaye mpirimbanyi y'amahoro turagutegereje dukunda amakuru utugezaho y'urugamba urakoze cyane yitwa imboni y'umuturage aragira ati tewo komera mpirimbanyi iraje vuba murajye he FPR ko tugiye kuyitumura twese dutange umusanzu kugira ngo twibohore radiyo irakenewe nibyo rwose iyo radiyo irakenewe Byagatonda Loving karya ati komera mpirimbanyi rasa inyenzi mu mutwe nayo komera Byagatonda kurombo karya ati mukomere cyane cyane mwese ndabasuhuje mpirimbanyi mwese yitwa nde Thomas Kanyabugari ati mukomere cyane yitwa Die Emergency ati Emergency Makerere ati turwanye akandoyi washizeho ikiganiro kuva mu gitondo kugeza ubu buragitangira yego rwose nasabye imbabazi ntabwo ari njyewe hari byinshi biba buriya mu gikari biba byari bitagenze neza kandi ni uguhera ejo Die Donne Emergency aragira ati uri mu biki ko watinze ntabwo yari njyewe Ntezirya Spirie ndabona ashyizeho like Nsengimana Harerimana Hussein ati komera cyane Theo nawe komera intare atinyaraga ati karibu Theo utubwire ukuntu Sugabo atuka abamama atibagiwe na mu atibagiwe na murutuba rwe ngira ngo iryo ni izina hari buriya ntago aba hari yabyibutse ariko iryo ni izina ndakabasha bandi umwambi iryo ni izina riteye hari impamvu hari bari mu isi simbizi nyina wa jambo kibi haragira ati amahoro papa wanjye turwanye akandoyi sekreteri mbakunda kubi mujye bonera aho bene Karinga aburiye kandi mpora nsaba Imana ngo ibo ibahoze ijisho ryayo kuko tutari kumwe ntacyo twakwimarira nibyo rwose nyina wa jambo aragira ati kuko nimba Uhoraho atari we urinze umugi abanyezamu baba baruhira ubusa ariko kandi ntibikuyeho ko tugomba gukomeza gutanga umusanzu wacu mwese mubyumve mpirimbanyi nibyo rwose twese tugomba kwibohora nibyo rwose zino ntuza nyine sikrone gashira kiragira ati nta gusu ndagushuhuje ni bubahwe urakoze sikrone ntabwo guheruka ariko agira amahoro tuza 2024 ati komera nshuti yacu nayo komera cyane yitwa Spiriano ndagije ati komera Theo uheruka kumpa amafoto y'urugamba ko nyatangara ko aho hari ahantu muhurira mukabona mwese nyina wa jambo komera cyane nazisomye singira nk'abo Claude aragira ati kaje guhakwa gashaka buhake tuzi 2024 turakumva singira nk'abo Claude aragira ati turakumva yego kurora ati nanjye ndahari kandi ndabaramukije urakoze cyane kororo
Sipiriyani turakumva, Imani Bosco turakumva, Sipiriyani ati urumvikana, ino jambo nayo ikomera cyane. Elise gatatu kuri gatanu, Kororo ati ino jambo yapfuje nawe namwaganiraga ngo umuzimu arimo bangahe. Elise komera cyane, komera cyane, komera cyane ku muheto, muvandimwe nayo komera. Kagame va kuri Ngabire tutarakara. Yego rwose nibyo. Elisa na Basa ati komera komera cyane, komera Elisa na Basa. Ndengo Emmanuel ati yaragira ati intera hamwe zirasetsa, iyi ntera hamwe igira gusa, nyamara umushatse hari icyo mwatubwira? Icyo nzi cy'ibyo muri kwikora mwa nkotanyi mwe birabageza kure. Yego ndabona hari abakumfurije, wa nyina wa Jambo Kibeho ndetse n'abandi, Kororo n'abajambo bari kuganira. Yewe twajwemo pe ibintu abo yamusubizaga ngira ngo mwese mwese rero reka mbasuhuze kandi mbishimire. Abantu mwese mwanditse comment zanyu muri ingenzi ku buzima bwanjye, mwakoze mwese rero. Nzaba mpari nawe nakubonye, ndetse n'abandi mwese mwese mwumve ko mbashuhuje. Yitwanga Natori aragira ati njyewe ndakumva, wakoze cyane Yitwanga Natori. Mwebwe mwese Nemelisa nawe komera cyane, uzosome Bibiliya uzabe ko Farawo yishwe n'Imana. Yego rwose. Sibomana Jean Damour yatisha mwegiye muteka abaturage kumwinane. Nimukomere mwese mwese rero, ndabashimire mwebwe mwese mwanditse comment zanyu. Reka mwese mbashimire kandi mbifurize ya mahoro y'Imana nk'uko ntawema ko yabifuriza. Nyagasani abandagirire kandi akomeze aturindane. Mwakoze rero kubana natwe. Icyo twanze cishwaha ya FPR Inkotanyi, twanze akarenganyo kazira Inkotanyi, twanze kuza buri muntu wese bamva ko buri muntu wese agomba kuba hapfukamye, buri muntu wese kumva ko agomba kubaho ari umuntu, ari umuja, agomba kubaho utagize icyo agenerwa na FPR ngo bitashoboka. Twanze ko kukarengane kagomba gukora. Niyo mpamvu twahagurutse. Mwakoze mwese rero, nimugubwe neza bye. Naho ubutaha mu masaha ari imbere, nimugire igitondo cyiza, kandi aho bwije nimugire umugoroba mwiza. Bye bye mwese, mugire amahoro y'Imana. Natangiye mu bwana nkoresha imoso metereze kurepa ngo nandikishe injo yebare nawe ati komeza imoso buri cyo ndeka ndetse nicyo mitamo cishwa mu mikorere cishwa mu myemerere ntangira gusenga nk'abandi bana bose rukurikira izindi mu madini y'ubu njya mu bakirisitu naho masanga cishwa abagatolika abadive ndetse n'aba yehova bahayi n'abaporo ndetse n'iza gitwaza cishwa inonzo urwango mwana yinyize cishwa mbuza kuwa njyewe mana yinyize oya cishwa.